Umuryango wose wawuriwe, ari nyina ari se wabishe. None ni gute uwo murambo w'umwana kuki utaboneka? Ese byakubayeho byabaye byatangiye gute? Nta mwanya wo kumuriro. Bakunzi ba filime nyarwanda, Agape House Films noneho ibashize igorora, ibazaniye filime yitwa Half Mask. Ndabarahiye ni umuriro. Yankora ibintu by'ubunyamaswa, agomba gupfa, ugomba kumwimukirwa n'uwo yakunze akamumaraho imitungo yiraye no mu muryango we wose arawumara. Victoria, fungura amaso yawe. Will you marry me? None se ikiwanyambitse ni igiki? This is nothing. This none se wagukoze iki? Gute magi? Soni. Ese uru rukundo ruri hagati ya Tony na Bella, ntamenya ko umuryango wari wamumariye famiye hazacura iki? Ni muri iyi filime Half Mask. Ntabwo ngusaba winantegeka kuko uriya ni nyoko umufiteho inshingano, nawe ufite kuza ukabyikurikirana. Ndanakwiyamye kandi. Babaye. Ibi bintu uzabyicuza. Iyi filime murayisa nk'uwo bita Steven wishe umwana we kugira ngo akunde abane n'umugore. Ndakurahiye haracu wambaye. Iyi filime yageze hanze. Icyo tubasaba ni ugukora share, subscribe na comment kugira ngo ujye ibagereraho igihe. Ngwino hano wumva, ntazongere no iki gipangu ajya avugana nawe. Akasore ni agaki karapfa ibibira bingana. Ajya avugana nawe hariya hanze y'igipangu. Wewe wakwigaragaje nk'umuntu w'umugabo akaba nsohora ukareka kuneza kano kana kameze gutya. Wowe urankora nakubwiye ngo wararamukunywazeho. Ujya uyu musore arankora. Bosi icyambwira icyo nkura. Ndaguceka. Ndaguceka weho. Ndaguceka ndakwemeza. Asoni. Waransora hano uzi uburyo nageze. Nure buryo nkubita umuzamu. Kirase niki? Iribagiye. Kira niki? Uzi ko naguterura nkakujugunya hanze. Urumva? Ruge. Naguterura nkakujugunya hanze. Njugunya ko mwebwe uburyo muzava muri iyi nzu. Muzaba mumeze nk'abari kubebera. Tuzava he? Muzaba mumeze nk'abari kubebera iyi nzu. Kandi uzi ariko nakubwiye ngo twarakuze. Ako mama cyose yagushyizemo ibiki? Twarakuze. Urura rugo bagushyizemo ibiki? Twarakuze. Uzi ko wacangana iki? Twabaye bakuru. Ubwo urumva ufite ibimenyetso byerekana ko iyi nzu ari iyanyu. Ese bagize uko wacangana ikiwe? Reka rero nkubwize ukuri. Icya mbere ntabwo ari imitungo. Icya mbere ni ukumenya aho ababyeyi banjye bari nako mama, kuko data we waramuhekenye. Jya mu nzego z'umutekano. Waramuhekenye. Niba mufite urubanza. Ntabwo uza kubimbariza aha ngaha. Nubwo mwara. Ruge, uzi ko nta n'isoni ufite. Wa mukobwa we. Uzi ko utanamwara. Narakureze. Nta nubwo ushobora no kuvuga ngo uyu mwana yaranyubashye anyita data. Umva nkubwire. Agaciro naguhaye ntabwo. Nanjye ndabyicuza. Agaciro naguhaye. Ruge ndabyicuza kuba narataye umwanya nkakwita data. Ari wowe wambujije kugira umubyeyi. Nkugurira ikariso yo kwambara. Nkugurira amata. Urumva? Ndakondora. Uwangara uri mayibobo hanze. Twabondoye mu mitungo y'iwacu. Cyangwa uri icyomanzi uri indaya hanze. Urumva? Irabagiye sohokera aha ngaha. Iyo ataba ari imitungo yawe. Sohokera aha ngaha. Bakunzi b'inzu n'umusando bashuje muherereye hose mwamaje kubona ko noneho anga iribagize yateye kwa Rugemwe, iribagize yaje kwa Rugemwe yarake. Mwabonye ko noneho ibintu bigiye kuba byaryoha cyane kandi iribagize noneho agiye kuba yashyira Rugemwe hanze. Ngira ngo ukomeje kumva yuko yakomeje kubwira Rugemwe ati ndashaka kugira ngo ujye kunyereka ahantu washyize mama wanjye, kuko nicyo kintu cyonyine nshaka kugira ngo umenye ahantu mama wanjye ari. Ese Rugemwe araza kuba yakwemera kubwiza iribagiza ukuri amubwira ahantu mama we ari? Dore ko tubonye yuko Rugemwe ahise atangira kubwira iribagiza ati mvira aha ngaha usohoke ujye mu buyobozi, ujye kuzana abashinzwe umutekano. Ese noneho bigiye kuba byagenda bite? Nawe usigaranye amatsiko kandi nawe usigaye ibibazo uvuga ati ese noneho anga iribagiza agiye kuba yakora iki, ko tubonye yuko Rugemwe amwirukanye, Rugemwe amusohoye nawe amubwira ati vanga ugiye gushaka abashinzwe umutekano, vanga ugende kuko n'ubundi ntago wowe uri umwana wanjye, narakwirukanye kuko iyi nzu mbamo ni iyanjye. Ese noneho bigiye kuba byagenda bite? Mubonye ko noneho anga iribagiza asohotse afite umujinya kandi abwira Rugemwe ati nubwo nyirukanye aha ngaha n'ubundi ngiye kuza, n'ubundi ibi byose ni ibyo mu rugo, n'ubundi byose ngiye kuba nabigukuramo. Urumva ko noneho anga ibyo bishi dushaka kugira ngo tubone ibyo bishi tumaze igihe kirekire dutegereje tugiye kuba twatangira kubona. muri no filime Inzira y'Umusaraba, kandi ndabizi yuko nawe ari ikintu ushaka kugira ngo ubone Rugemwa ari muri gereza, kandi ushaka kugira ngo ubone Rugemwa yahangayitse. Mwamaze no kubona ko Rugemwa hanga yatangiye kuba yatawe umutwe, ku buryo Rugemwa atangiye kuryama akarota Iribagiza amutera icyuma, ngira ngo abonye ko Rugemwa atangiye kuryama akarota nabi. Ese none bigiye kuba byagenda bite? Nawe ufite amatsiko kandi nawe nicyo kintu uri kwibaza. Ariko mbere yuko dukomeza nyamanze ngusaba akantu gatoya cyane, nimba ugeze aha ngaha bwa mbere ukaba utari wakanda subscribe, ukaba uri kubona iryo jambo ryanditseho subscribe aho hasi, gerageza uyikande, unangiza ujye no muri comment uduhe igitekerezo cyawe, nutabasha kuduha igitekerezo cyawe ushyiremo ama emoji y'umutima utwereke yuko nawe uri kumwe natwe kandi udukurikiye 5 kuri 5, kandi nawe ushaka kugira ngo usobanukirwe neza ino filime Inzira y'Umusaraba, kuko ni benshi mwasiganye amatsiko kandi ni benshi mwasigaye mwibaza muvuga ati ese none bigiye kuba byagenda bite. Gusa byose ngiye kuba nakubwira, kandi ngiye kuba nakubwira n'agashyo wita Fabiola akoreye Rugemwa. Mwabonye ko Fabiola na Rugemwa bari bashwanye, wabonye ko Fabiola na Rugemwa bari batangiye kuba batukana, ngira ngo wabonye ko Fabiola yabwiye Rugemwa ati nzavuga buri kimwe cyose, nzavuga amabanga ye wese nzayavuga. Ngira ngo ubonye ko Fabiola yaje agasanga Rugemwa ndetse na mama Kanyana binjiye mu cyumba, agira ngo ubonye ko anga Rugemwa yinjiye mu cyumba ari kumwe na mama Kanyana, ngira ngo wese ubona ko aribwo Fabiola yahise aza agatangira kubumviriza, agahita ajya kuzana na Isimbi. Ngira ngo wese ubona ko Rugemwa yahise abumva agahita akubita Fabiola urukingira, ngo wese ubona ko intambara zahise zirota, dore ko Fabiola yaketse yuko wenda bagiye kuba bajyunana, nkuko Fabiola akomeza kugenda bivuga ati mwari mugiye kuba mwajyunana. Ese none bigiye kuba byagenda bite? Fabiola agiye kuba yashwana na Rugemwa, atangire kuvuga buri kimwe cyose cya Rugemwa, atangire kuvuga amabanga ya Rugemwa yose, dore ko Fabiola azi amabanga menshi ya Rugemwa. Urumva ko noneho aha ngaha baramutse bashwanye byaba ari byiza, kandi ndabizi yuko benshi mwabyishimira. Angira ngo ubwo Fabiola ari gukubita Rugemwa, benshi mwe mwamanitse amaguru mu kirere muri guserebura muvuga ati yego nibyo dushaka, dore ko aha ngaha mama Kanyana mwabonye yuko ubwo Fabiola ari gukubitwa na Rugemwa, ubwo Rugemwa yari kuniga Fabiola, ngira ngo bonye ko mama Kanyana yari guserebura yishimye avuga ati atekereza ati nikice n'ubundi gikomeza gikubita. Ngira ngo bonye ko aha ngaha ubwo Isimbi yageragezaga gukiza ashaka kugira ngo akize Fabiola bareke kuba bamuniga, agira ngo bonye ko mama Kanyana yakomezaga kubwira Isimbi ati mureke bamukubite. Rero aha ngaha ubona ko noneho ariho filime yacu igiye kuba yaryohera, kandi noneho byinshi bigiye kuba byagaragara, kandi Rugemwa ndetse na Fabiola bagiye gutangira gushwana hagati yabo bagatangira kugwana, dore ko babonye ko noneho batangiye kwivamo. Ngira ngo bonye ko Fabiola yabwiye Rugemwa ati ni jyewe uzakwicira, kandi ugiye kuba wabona Fabiola wanyawe, ugiye kuba wambona, ngiye kuba navuga buri kimwe cyose, amabanga yawe yose ngiye kuba nayavuga. Ese noneho bigiye kuba byagenda bite? Nawe ufite amatsiko kandi nawe nicyo kintu uri kwibaza, dore ko benshi mwasigaye amatsiko kandi benshi mwasigaye muvuga ati ese noneho aha ngaho ino filime yacu igiye kuba byagenda bite? Twabonye ko Iribagiza nawe yari hase, kandi Iribagiza afite umujinya, kandi Iribagiza ashaka kugira ngo amenye ahantu mama we ari, ashaka kugira ngo amenye ahantu Rugemwa yashyize mama we. Ese noneho bigiye kuba byagenda bite? Rugemwa araza kuba yakwemera kubwiza Iribagiza ukura mu bwirano yashyize mama we, dore ko twamaze kubona ko mama Iribagiza yabaye umugore wa Rugemwa ndetse babyaranye n'umwana. Mwabonye yuko na mama Iribagiza nawe ameze nkaho yibagiwe ikintu cyose, kandi mama Iribagiza nawe yataye ubwonko bwibutsa. Ese noneho bizagenda bite umunsi mama Iribagiza yagaruye ubwenge, umunsi mama Iribagiza nawe yibutse, dore ko nawe akeneye kuba yanywa umuti kugira ngo abashe kuba yakwibuka. Murabizi yuko Iribagiza kugira ngo nawe yibuke, kugira ngo nawe amenye buri kimwe cyose cyabaye, kugira ngo yibuke ibyabaye byose mbere. Murabizi yuko Emera Kamande bamuhaye umuti kugira ngo nawe agarure ubwenge. Birumvikana yuko na mama Iribagiza nawe akeneye kuba yanywa umuti kugira ngo nawe abashe kuba yakwibuka. Ese namara kwibuka akibuka yuko Rugemwa babana, akibuka yuko Rugemwa umugabo afata nka papa w'abana be ari we wamuhemukiye akamwangiriza ubuzima, ndetse kuba ari n'ikimuga Rugemwa byose abiteye, ndetse n'abana be bose ashaka kugira ngo abice, bizagenda biturumva ko noneho angaha ariho filime yacu igiye kuba yaryoha, dore ko benshi mukomeje kuvuga ati Rugemwa akwiye kuba yapfa, Rugemwa nta kindi gihano akwiye uretse gupfa. Mwabonye ko na Cyusa nawe yavuze ati Rugemwa akwiye kuba yapfa, Rugemwa nta kindi gihano akwiye kuba yahabwa usibye kuba yapfa. Gusa Iribagiza yavuze yuko Rugemwa akwiye kuba yajyanwa muri gereza ahubwo agahanirwa ibyo yakoze byose. Mwabonye ko anga Cyusa we atabyumvaga nkuko Iribagiza ari kubyumva, dore ko Iribagiza yavugaga ati Rugemwa akwiye kuba yajya muri gereza, gusa Cyusa we yavugaga yuko Rugemwa akwiye kuba yapfa. Ese nawe ni kubibona ubona Rugemwa akwiye kuba yapfa, ubona nta kindi gihano Rugemwa akwiye kuba yahabwa usibye kuba yapfa? Jya muri comment nawe utubwire, kandi dukomeze kuganira neza kuri ino filime Inzira y'Umusaraba, kandi dushira n'amatsiko, dore ko ari benshi mwasigaye amatsiko menshi. Ese musaza wa Iribagiza namenya buri kimwe cyose akamenya yuko Rugemwa yafashe mama wawe yangiza akamugira umugore we, bizagenda bite? Ese wowe kubwa urumva Rugemwa akwiye imbabazi, urumva Rugemwa akwiye kuba yagirwa impuhwe, cyane yuko Iribagiza n'izi afitiye Rugemwa kumva yuko Rugemwa adakwiye kuba yapfa, ni ukubera azi yuko wenda mama Iribagiza wenda nta kibazo afite, azi yuko wenda mama we afite ahantu wenda Rugemwa yamuhishe. Gusa namara kumenya yuko mama we yabyaranye na Rugemwa, kandi Rugemwa ari we wabangirije ubuzima ndetse akica na papa wabo, bumva ibintu byose Rugemwa yagiye akora, Iribagiza namara kubimenya byose, navuga ko Iribagiza atari yamenya byinshi, atari yamenya impamvu Rugemwa yakoze biriya byose, atari yamenya impamvu Rugemwa yishe papa we akagira kugira ngo asigarane mama we, ntabwo byose yari yabimenye. Urumva ko Iribagiza namara kubimenya byose, urumva ko noneho angaha ariho filime yacu igiye kuba yaryohera. Mwamaze no kubona ko Fiston nawe ibye byamaje kuba byamenyekana, Fiston nawe yamaje kuba yafatwa. Ese noneho Fiston ibye bigiye kuba byagenda bite? Fiston ko bamaje kuba bavumbura yuko ari we mugambanyi, bamaje kuba bavumbura yuko ari we utanga amakuru kwa Rugemwa, kandi ari we wanaruze musaza wa Iribagiza. Urumva ko noneho ahangaha ibyo bishi twiteze, ibyo bishi dutegereje dushaka kugira ngo tubone, tugiye kuba twatangira kubibona. Kandi urumva ko noneho ahangaha ariho filime yacu igiye kuba yaryohera, kandi ibyo bishi dushaka kugira ngo tubone, ibyo bishi tumaze igihe kirekire dutegereje tugiye gutangira kubibona muri no filime Inzira y'Umusaraba. Kuko ndabizi yuko ari benshi mufite amatsiko, kandi ari benshi muri kwibaza bavuga ati ese noneho ahangaho bigiye kuba byagenda bite. Urumva ko noneho ahangaha na Nyirantambara nawe naza azatangiza intambara ahangaha kwa Rugemwa, kuko namara kumenya yuko Rugemwa yamuciye inyuma, urumva ko ariho noneho ibintu bizahita bihindura isura ahangaha kwa Rugemwa. Murabizi yuko Nyirantambara ari umurakare, murabizi Nyirantambara yuko nta bintu by'imikino agira. Namara kumenya yuko rero Rugemwa yasigaye ajyunana na mama Kanyana, urumva ko noneho intambara zizaba intambara. Ese noneho bizagenda bite? Nawe ufite amatsiko kandi nawe uri kwibaza ukuntu bigiye kuba byagenda. Babwira ati nanganshoreje.